Ubwoba ko ndi bwiza, ariko Mana yanjye, ubuse nzahirira inkoko, nzahirira inkwavu? Ah, ubwatsi bwarabuze. Uru ngubu ndarugwiza. Hano bazi ko nakize sha, kumbe ndimo ndahirira inka z'abakire. Ah, kubura amazi kuno kwahira byananiye, ubu ni na dini mu rugo nagutse no kwahira. Yewe, nari nikase, ariko aka ni agahinda k'imihanda. Ntabwo mvuye amaraso. Ndebe buno byatsi, ndebe ibyo ari byo. Mbyihoreye n'ubundi byaranze. Kora igihe nahiriye, ubu nibwo bwatsi nabonyera. Ha, ziranka za bosi harama mama, ariko reka nkomeze nshiremo agatege, reka nahire n'ubundi ko nabwahiye byo koko. Ibi bintu Banyarwanda, ibi bintu byo kwahira ntabyo nzi. Kora mu rugo nibere mu gikoma cya avoka, ubwo nanywaga igikoma nkanywesha avoka, nanywa ibiteri nkarisha imbada, ndebera ibintu nibereye musha. Ubu kandi urungano rwanjye ubu ruzi ko nakize, ariko sha ubu buzima tubamo buri munsi buba bwanangoye, byo kwahira byarananiye, wabonana nikase da. Ariko ye bwahire kubona nkakugwiza, sindagwiza igihe nahereye Umusaza. Yes, ndagiri. Ndabona urimo uragikumba. Komera cyane mwana. Shaka mbese. Sha naje kubimenya rero. Waje kumenya hasi mwana kipimanisha biri ibintu toto Sha kuri twebwe. naje kumenya kwahira. Ubu ngubu rwose bari kumpemba 10,000. Imana ibo baguha menshi wa kintu. Ari mu rwiki. Baguha menshi. Amafaranga ari menshi. Reka se. Arabeshya. Njyewe ubu ngubu inoti ya 7. 2000. None siko mbamba 10. Ntabwo wowe warakunnye sha. Umva, do reba itama ryaraje. Noneho bosi wanjye akunda ari umugore. Amamata kaba ngo nsomeshe ngo avoka je akunda ari umurozi. Cyangwa ukabashyizemo akantu katari sawa. Ngo hibaze. Noneho nisanze ngo mu gikoma cya avoka ahantu nkora ku mugozi. Bose arambwira ati amata ya nyuma ntabwo nyine urabizi. Ni iby'abakire. Nsomeze ngo inoza ngo inoza avoka. Ubu niyo mpamvu uri kumbonera itoto. Ese man, ubu ibintu bye twavuye iwacu tuje kureba mani njyewe Mu bintu byo kwahira rero, urumva, mu bintu byo kwahira ni ibintu byanjye. Byawe. Ni ibintu byanjye. Ariko nanjye ni ibyanjye, uzi ukuntu nanjye buriya reka nkwere. Icya tuganiramo gake, icyo tuganiramo gake. Dore ngewe buriya nahoze nahira, dore igihe nahereye. Urabizi ko ngewe mu rugo nari mbayeho neza. Sha wari ubayeho neza mwana, ntabwo wari nkanjye. Nageze Niyo rero mu mpamvu mujyi. bamaye turiya dufaranga. Umva ni byinshi. 7,000. Ahubwo reka nkubwire. Numvise ari byinshi. Inkoko niyo sake mu gitondo bose bajya gushaka undi mukozi. Buriya twaba ibikozi bibiri neza neza akatworora ratiya. None se bampaye kirazira wa kintu. Uraza kubera ko umaze kugira ubunararibonye mu kazi, uzajya wajya kwahira. N'ubundi bampembaga amacyenda ibisiganiye bose 7 byonyine mani bampembaga ngewe. 7. Yewe ubu ngubu nindeba neza. Dore n'ubu nsanzwe ndeba neza, buriya ibyaye byanjye uyu munsi byagenze neza, bazahita baciraho 2 2. Ikoti iwacu urahagira iri hepfo, urabizi. Nahita ngura za rutaci rw'ibihumbi 21. Izo zavuye ku isoko ntabwo zikiboneka. Mbese Ngo ni mugore mwiza. Ngo niba ngo ndongorera ukuri. Ngo ndongorera iki ubwe? Aka agapande ubwenge. Bose 7,000 bari kuguhemba uzahebura bigenze bite? Uzi se nzamara kugira nka kangahe? Numvise ngo hari ahantu Nyabunogo, niba ari Nyabunogo? Niba ari Nyabunogo batugurisha kwa makeya nyine. 21. Wowe ngo ukaziyo. Ukaziyo atari yani cyangwa ni Dubai. Ariko rero aho tuvira mu cyatubanye gusirimuka, urabyibuka kera, ibaze kumenya ngo ukaziyo, buriya ukaziyo ko karuzi icyo ari cyo. Njyewe rero bavuze ko ukaziyo mba numva ari ikintu gisa neza nk'amata y'umweru. Niyo mpamvu rero numva kongeraho Dubai nkumva Dumba. Umusaza ushanda ushaka kugomera. Bwananiye. Eh. Ahubwo mfasha mwana, unyahirireho wenda nka Ase mane, bro, urabibona? Natagangaye mani, gira gutyo urebe ko wenda wanyongeraho akandi kantu. Amana, umusaza, abantu banumye, sibyo? Bari banumye nka hano hirya. Mbona se wambaye iryo bondo, buriya nyokobusha buriya abonye ayo matuza yawe nk'ay'inuma itashye i Burundi, ntabwo ahita gutekereza? Aya, ako kantu ushyizemo ntabwo ari sawa. Nahereye kera rero mbona uzagira ibondo, ariko ndi kubona ryaragiye, amatuza ni yose, nyokobusha araza guhita agutsinde. Avemo njyewe nyine nubwo bampemba dukeya. Ariko buriya ndimo ndaryongora, ubu bwatsi nari nkwiye kuba ndi kubupakira. Nanjye nagusiga nkigendera. Ngaho rero mwana mushiki wanjye. Akira rwose, reka nigerereyo. Mwana wo ku gicumbi, nta ribi. Umusenzi nubwo agiye none ndananiwe cyane, sinzi niba ndi kuza kubupakira kabisa, ariko amaherezo n'ubundi tuzabikiga, tuzahira, twahirira inkoko. Yoshi. Sida. Nuza yakaciye gasha. Ubu ntibayamwibye. Yoshi. Asanga bayatwara. Siko ko ari byo. Ese. Ubuzima rwa ruhambirwa sha. Wakabura idini we mu rusengero bite byawe? Kubesha hari iki? Ntabwo bayatwaye, ntabwo bayatwaye, ntabwo bayatwaye we, ntabwo bayatwaye. Akumba yari bitemwa havu, unkuye mu nzozi, unkuye mu nzozi ni izina ry'Imana. Manywa se? Neza neza mwana. Gasozi. Umunaniro wari wabaye wose ne bite se ahubwo mwana kijyamo shaho se? Aha nayo. Wa mugabo se, akazi twiyemeje ugiye ngo tuzagashobora? Akazi byoko iki? Ha, akazi ko kwahira niko niyemeje. Baba waje kwayo. Ntayo kwahira, nagize gutya agatose kaba karantwaye, urumva? Ariko nari mfite impungenge z'uko nshobora kuryama ngasinzira ngasanga bayatwaye. Banahoranye impungenge, buriya nkangutse, urumva, nzi ko bayajyanye neza neza. Neza koko. Yego da. Ariko nanjye siko munyuze nkagira ngo bayatwaye kera. Nawe rero uri uwa fake, nta nubwo ugize undebera ngo urebe niba batayatwaye. Akashana. Ariko nkozeho urumva nta muntu wanyononeye. Yose makuru shaho wacyana. Nabona uhagaze nk'umushito. Ibyatsi se. Nubwo ndi kwahira, have shaho unyingiriza. Nubwo ndimo ndahira, ahubwo naje kare, urabizi ko ndi mushya muri kano kazi ko kwahira, nananiwe bya hatari. Ni ukuri rero haga ngwiye havuga. Nari ndi kumwe mu kanya na Ndagiri rero mu kanya gashize. Anyuzeho neza neza, aramfasha kwahira, ubanza iba yahiye bibi. Neza neza byanze. Nize n'ubwatsi wabuze. Nabubuze dore iki. Cyane ndimo Twaherukanye. Nibyo ni ubwo iba wicaye rero. Rero njyewe wagira ngo barananduza. Ah, reka. Nongicare ku bwatsi kavuna umuheto. Ntangegere yo kumbonera ntayo. Reka nshinga akabuno no. Nari ndimo mbwira rero havuga. Urumva? Wabwejagura vuba, ndimo ndigendera. Shisha abana mwaturutse rero mugira no gutukana. Nari ndimo mbwira havuga. Havuga nyuzeho mu kanya gashize. Ati bimeze bite? Ati ngewe rero akazi karandyoheye. Ati gute? Ati boss wanjye buriya iyo byagenze neza nkahira kino gifuka kikuzura. Ankubita hari igikoma cya avoka. Aho gumiza ako kantu. Noneho nkarenzaho amata. Reba bito. Igifuka wacyuzuye. Ago ubu se ubu harabura ahubwo se harabura ubu, ariko wibuke yuko dufite n'umugambi wo kugura za telefone za namugo haye ngo telefone ngo ndobora nditunga nibyo ngibyo ndimo nkubwira. Akabura byaragize ubwo se. Se cyarakemutse. Havuga rero we yararindagiye ari nkanjye hari nka Yoshi dada, ariko njye na njye se boss wanjye aranyemera, yankubise igikoma cya avoka kamwe, ati fata agashyushyu. Buriya itoto ryose rikomoka ku gikoma cya avoka. Mahirwe masa. None Njye se ntacyo nanabivugaho. Buriya kiwe. Wowe nyine naje muri karitsiye bambwira ko noza Ndagiri niba ari nahavuga ngo mwese muri naha. Uri gukora ibiki? Yewe, uzi ibintu nkora? Buriya gendagira isunguru, isumbira igihe urazizi, imbeba za kizungu. Mwana. Uzi ko jye hariya muri hariya mu mapera. Ariko twakomeje kuvuga, kandi bosi wanjye n'ubundi ndamwemera cyane. Ahubwo mfasha dupakire ubu bwatsi, dupakire turebe ko nataha. Ariko wahiye n'ibyatsi byiza. Ubu bwatsi ni bwiza sha, ni Gukubita bwiza. nk'inshyi eshatu mu matwi. Ah, impungenge nari mfite izira kuntu naryamye nasinziriye, mfite n'ubwoba ko bantwariye bosi. Buriya abantu ni abagome. Bari kuguha. Bashobora kujya gutya bagatwara bosi. Ariko ubu iki gifukare ndakigeza harazu akanetahiresha bosi, abundi siyaza mbaza ikintu. Ubundi ko ikibazo ni kimwe, ntashye n'akayuyuzi nawe agataye.